Nesse speciale lokwana namwe bila tang bila neje cyane gutaramira abantu namwe muri mu wanyu ndagukunda nange ndagukozeho muri murabizi niyo mpamvu ngira ngo uyu munsi muture indirimbo yavuye mu nganzo nziza itari yanjye ahubwo y'umugabo witwa Nkuru Nziza abo yahimbaje bibanyuze Yeah.
Karasira usibye kwa mu muhanzi uzamuka ukomeye cyane kunzwe cyane muri kigihe ariko anakora mu itangaza makuru cya se bibaye ahereye tukamuha amashyi menshi cyane tuyamukomere rwose. That is the literal meaning of an angelic voice. That was so soothing, so soothing. It touched the soul. But it's a good Tutangira gutanga ibihembo.